udense natunguwe n'Imana hawe na nyirabazungu kwa ruremesha babajwe n'igihombo batewe n'ibiza n'urunana aho nugira ngo nzatwenyene murebwa yi teramaso hari hakurya hari amwabihira rebe uko habaye n'ukuri ku Imana reko ndorero ruremesha we nubwo atari twe twenyene ariko yatugeze witwigerezaho nkana pe uzi gutamenya kwa hantu hari hahenze ubunyobwa nibyo de bahenze nyine turahiye neza neza pe yewe iyi nyagwa y'imvura igiye kwicisha abantu inzara n'ukuri ariko uzi n'ikindi ubu ni ugushaka icyo dukora kugira ngo turengere ubutaka bwacu hatazagwa indi mvara rwose ikabutumaraho n'ubundi yarabutwaye ruremesha we ndorera n'ukuri ni ugushaka kuko dukora amatarasi hataragwa indi mvura nk'iriya rwose iherutse kugwa twebabiri urumva twabishobora rureme twanabikora ariko da dute uretse ko dufite akandi kazi tugomba gukora ntabwo gusarura imboga twahinze ndetse no kuzijyana ku isoko ukavuga ko ugiye rero gusarura ngiye murebwa ire nkarwana n'amatarasi ngenyine n'uyu mugongo wanjye rureme ese ubwo uzi ko kuyaca byoroshye ndabizi ko bitoroshye nyine niyo mpamvu tugomba gushaka abahinzi babikora bakanahatera ibiti birwanya isura ariko cyane rwose ibyatsi n'ibindi bivangwa n'imyaka urakoze kunyumva rureme nta mugongo nkigirirerega akomeza wishajisha n'akazi kawe oya si ukwishajisha none ni iki nawe urabizi ko inda ya mugwaneza yanshegeshe nkayibyara mbazwe hariho umugongo wanjye wavanye nyine kujegera ubundi rwose se sinari imberege mwiha kubyara abana bo muzabukuru ntababwira aha ibyo tubireke ahubwo rero mbwira ari kankwanzi cyangwa pasikari dukoreshe nde ko dukwiye gukora amatarasi aha hantu tukahatera ibyatsi birwanya isuri hataragwa indi mvura ku buryo ugifite imbaraga aranguye ziracyarimo da umwuzukuru we yagera ku kizi uwuhe mwuzukuru umwana wa Karemera sinzi uko byaje nganira n'umukazana wanjye ku byerekeranye n'abakozi bo mu rugo niko kuvuga kuri Norine ni ukwambwira ko umwana wari mu bitaro ujye umbaza amakuru yanjye ntukambaze yo kwa Karemera n'uriya yayawe ariko mama rero we none se umwana urwaye se umwuzukuru wawe wa mubyeyi we wishaka kumbihiriza umusirangu hari Karemera hari umugore we hari umwana wabo nta makuru yabo nzi rwose nta nayo nkeneye kumenya ayiwe umuhungu we yagukoreye ikinyirabazungu namusabye kwirukana iriya nshinzi y'umugore yashatse arabyanga ubwo rero bazibane nanjye nzibana ariko nuri na shirisoni koko yarangeza ahagikora kwa shyaka nukuri umuhungu wawe yirahuriyeho amakara yaka ngo abyumve serangwe ariko rero uko byamera kose nyirabazungu umwana urwaye n'amaraso yawe ntugomba kurakara bigezaho pe uriya mukobwa ngo Norine yarambabaje cyane rangwe nsanzwe mbizi ko ari umushizi w'isoni ariko sinenzi yuko yakubohoka nyirabukwe bigezaho pe yakukora ikizi cyakoje bigezaho nyirabazungu urabizi ko yaje n'inyaruremba akagira n'urwara rwo kwishima mva se mbibi kuko yari umukozi wo mu rugo kwa shyaka ndamuyobewe yageze kwa Karemera rero maze ariremereza turi umugabo we amwumvira bibi hatangira kuncaho umwana wanjye ibyo wenda nawe no kubyihanganira yatabumbura umunwa ngo ntucyo ngo ndindirire isi yewe nyabazu yagutuse ngo ndirize koko yanyise ndirize irangwe kandi imirimo abahinga ni iyanjye ndabizi inzu bagaramyemo ni iy'umwana wanjye w'imfura ntayo bubatse ndabizi mbese bari mu byanjye gusa gusa ariko si uyu mukobwa yerewe he kuko burebure rero yabukuye koko yahawe ubuhe burere ku buryo adashobora kubaha abantu bakuru mbaza nkubaze rangwe umuhungu wanjye rero nawe mubwiye nti dore si umugore washatse ni mayibobo muzindi mwirukana ushaka umukobwa muzima warezwe antera utwatsi da uwo se w'umutinyira abazungu nurino uriyekeneye abantu bakuru bamwigisha uko agomba kubaha amamuruta no ku munyuru wo mu buzima bwe ku buryo adakwiye kukubaha ukabigeza aha ngaha rwose none se ukeneye ko ntera urubingo kuri buri mu ngoti rureme cyane rwose kukuretse no gufata ubutaka nzarugaburira n'inka zanjye ni urubingo rwonyine tuzatera se oya akenewe n'ibindi biti bivangwa n'imyaka kampa ye ibyatsi birwanya isuri ibyo nzaho nzabivana ariko ibiti byo ni ukubyigurira nta kibazo mfite rwose n'iby'imbuto tuzabiteramo ahubwo
ibyo nshaka rero ni ukurwanya isuri kugira ngo rwose itazongera kuntwarira ubutaka. Ah, nange gukora ndabishoboye nuko numvise utanga urusenda rureme. Kankwanzi rwose ntugahende. Ahantu ndabize ntuzakora igihe kirenze iminsi itanu rwose. Aha, uyu murima ko ari muninira. Kandi rero ntugire ngo gukora amaterasi y'indinganire biroroshye. Urabuzi kuyakora neza gusa utazamangika. Ndabizi cyane rwose. Za proje zaje kuyakoresha singe wabaye uwa mbere se mu kuzikorera. Eh, ndabyibutse koko. Ubwo ufite mu burambe rero, nizere kuzankorera neza rwose. Nzagukorera neza cyane rureme. Nzaguterera ibyo byatsi ushaka neza rwose. Ariko nawe urabiza keza karigura. Emerure kuri note ngukorere neza. Urahenda cyane kankwa. Yewe. Yeah, nukuri niba udashaka umuntu uguhangikeje imvura yawe ikongera kugutwarira ubutaka. Nta mafaranga ngo ukorere neza rureme. Mwiriwe rureme. Ubunindese. Mwiriwe neza. Ye nange imbwa tugahura mana yanjye. Imbwa? Imbwa ibonye kankwa. Naho. Ruremesha we. Ndakubona. Numvise ko mufite kiraka cyo guhinga. Nta kiraka gihari mukobwaje. Urashaka iki katari wowe mvugishije kankwa? Rureme. Karame. Bose uyu mugore ntumwizere. Niba ushaka ko umurima wawe ntusabye akankwa. Rureme, ngiye n'umugabo wanjye turafatanya tugahinga vuba kandi uzabaza abo twahingiye bose. Ntitujya dusiba duhinga neza cyane. Ariko wavugishije ukuri ko uwo muhingiye urwiri rutanga imyaka kumera kubera gusiba. None se ko mugiye gutonganira mu murima wanjye. Nagende, akazi nakanjye twamaze kumvikana Rureme. Mukobwaja, subira iyo uvuye usanze maze kumvikana na Ruremera. Hosh. Mwana meza ateze. Harimo koroherwa. Yewe, urebye uko twamuzanya meze. Umuntu yabashimira muga. Muravura pe. Okay, ni byiza ko ari koroherwa. Namuzanye yanegekaye, none barabasha konka bana mukinisha agaseka. Turateganya rwose no kongera kumugaburira, tukareba ko ashobora no kurya. Ndabona afite amezi. Iya, ari hafi kuzuza amezi umunani rwose. Muganga yabasobanuriye impamvu umwana yarwaye infection mu nda se. Eh, yarabitubwiye muga. Ni ngombwa kwita ku isuku mu gihe umwana atangiye gufata imfasha bera. Devota yarabitubwiye kandi rwose nzajya ngerageza. Si ukugerageza, ugomba kubyitaho buri gihe. Eh, turabyumva rwose kuko icyo tuyitaho umwana wacu ntiyari kurwara. Isuku y'iby'umugaburira, iby'umugaburiraho, aho bitegurira, intoki zibitegura, igomba kwitabwaho cyane. Ndabyumva rwose. Nizere ko abaganga babasobanuriye ko umwana nta kindi arwaye ari indwara yatewe n'umwanda. Ee barabitubwiye pe ko ari byo yari yanyine bidasukuye byamuteye kurwara munda. Nawe niko byemera madam. Ee kuko ari by'abaganga bambwiye ndabyemera rwose kandi nyine ni inama bangire yo kwita ku isuku nzajya nyubahiriza. Barabivuze ko watinze kuza kuvuza umwana ukeka ko yarozwe. Yego ko ubwo si byo byari ngombwa ko babivuga koko. Cyane. Urije dukora inama tukaganira ku bibazo twahuye nabyo mu kazi. Byari ngombwa kumenya rero impamvu waje kuvuza umwana utinze. Ahabuze gatahubwo ngo batwereze ku bitaro bikuru. Ntabwo umugore wawe aransubiza. Madam. Karame. Uracyakeka ko umwana wawe yarozwe? Ariko subguransi igihe kibude warise tugatahana. Ntundi se ko mbona nta bakiriya wakinga tukitahira. Hari igihe amatariki abatameze neza ku buryo bugaragara bude. Muri iyi minsi haraza umuntu umwe umwe. Ewe. Biratangaje. Uzi ukuntu hari igenzi hano abantu batonze umurongo. Nibyo byo mu bucuruzi nyine iminsi ntisa. Yego baba. Nk'ubu wakwibaza ngo ariko se abantu ntibakirya. Batarya se indigira kuje. Muraho yeye. Karibu kiriya, muraho neza, karibu. Muraho. Muraho neza. Ni wowe nyirabazura. Eh, ni jewe. Ubwo rwose nari nzi ko ngutumaho umugabo wawe none dore ngusanze aha ngaha. Ni je washakaga rero. Eh, nagushakaga pe. Gusa numvaga ntari bugere iriya iwanyu. Nza hano ngutumeho Philippe. Nta yuma gise. Ugira ngo se simfite andi menshi nyirabazura. Sheri, ibyo byatwaye arangura ntayasubiraneyo.
amagise ko atakibura abayagura abantu bamenye akamaro k'amagi mu mafunguro y'abana ariko ubwo wabonye amagi dufite ahangaha koko ntabwo arayo ngurishe rega ntabwo arayo ngurishe ayo magi yatumye utananyibwirira icyo washakiraga nyirabazu uyu mugabo rero nawe yarahiye no gucuruza turahisa gusamira hejuru kandi nawe wenda arayo wari ugiye kurya ewe nayo nkuzaniye budesia nayo kuyasigira Philippe akayazana mu rugo rwanyu mukayasangira n'abana banyu nzaniye ama mfite n'igitoki kiza cyane kiri munsi y'urugo umunsi cyakomeye nzakikorera nkikuzanira iwawe mu rugo rwose mwika mbega ibintu byiza urakoze mubyeyi mwiza urakoze pe ntabwo ndabyumva neza uri umwarimu mwiza budesia nta bundi buryo nagushimiramo witaye kuri uriya mwana narame ye baba we ndamunaniza nawe ubwawe ukazi wanjye nkakunaniza ariko ntiwacika intege akazi kawe ngiye kukujya nkariramo bude n'ubu sindumva icyo nakoze kidasanzwe ariko sinzi ko hari umwarimu wundi wari kuzi wanjye nkamutuka nk'uko nagututse ngo ahaguruke ariko waragarutse kabiri ndetse gatatu uje kunyumvisha gahunda nzamura bushobozi ni inshingano zanjye nakoraga gufasha abana bafite intege nke n'igisha bagatsinda neza ku kigero cyagenwe mbinyujije muri gahunda nzamura bushobozi emera bagushimire bude nk'uko nyirabazungu abivuze wa musirisimbyeho kugira ngo rwose abashe kubyumva naribuye none naroroshye nabonye akamaro ka gahunda nzamura bushobozi n'uruhare umubyeyi abifitemo n'ishema bitera umubyeyi iyo umwana we yatsinze neza cyane rwose yewe mana yanjye ababyeyi bose rero bubahirije inshingano zabo bagafatanya na mwarimu kwita ku myigire y'umwana bakamugurira ibikoresho by'ishuri bakamuha umwanya wo gusubira mu byo yize ageze mu rugo bagera ku ishuri bakaganira na mwarimu bakamenya uko umwana yiga mu by'ukuri akazi kacu kagenda neza n'umusaruro ukaba mwiza ko nabibonyera ubu rwose ndi umuhamya w'uko ibyo uvuze ari ukuri kudasoma yose ngo mbwire niba ntagushyiriyemo isukari nyinshi kiri nuko nizeye kuzi neza isukari nkwagi kunyitegereza cyane se ntisize ifu ivu ntekereje ubwoba nagize nzi ngo ngiye kukubura kiri cyakubwira ubwoba ngira iyo ntekereje ko ndi bujye gukorera mu misozi ya gi barabivuze ko ibikorwa bya muntu ari byo bizamwirangiriza pe ni ukuri ibibazo dufite turabiterwa no kwangiza ibidukikije byashoboka hasigaye hagwa imvura idasanzwe ikagwa nabi ikangiza byinshi none se ko bahora bigisha abantu kwirinda ibikorwa byangiza ibidukikije ntitwumve koko uwo amaherezo azaba ayahe no gukomeza bigisha nk'uko natwe duhora twigisha kwirinda indwara shakiri rwose ntuzongere kwatsa moto ngo ugende utazi neza iteganya igihe icyo rivuga ariko se ntuzwahe n'igihe ibyo bavuze bitabagi wanteye ubwoba sinasinzira ugomba kunyishyura ibitotsi byanjye pe ok ngaho noneho uryama hano sinzire kugeza igihe wumva nkwishyuriye ibitotsi byawe halo halo kiri umeze ute meze neza cyane ufite akanya se ngo tuvugane cyangwa urahuze shandi kumwe n'umuntu ukomeye nimba bitihutirwa reka tukaza kuvugana nyuma mpugutse ok ubwo nyine mise mbyumva na nyesi muri kumwe niwe rwose byose birashoboka ushobora kumpamagara cyangwa naza kubyibuka nkaguhamagara agi karame kiri ariko ushaka nkunda ukuntu nyitaba nkwitaba bidasanzwe se kiri mu kajwi kawe keza gatuje mbese nta wundi muntu nyitaba nkawe nawe niko agi karame kuki utagize amatsiko ngo umenye umuntu umpamagaye why nyine kuki utambajije ngo uninde muvugana none se kiri ubu koko ni ngombwa ko uguhamagaye wese ngira amatsiko yo kumumenya Chris atewe n'iki kubazanye se iki kibazo ubundi se yari waramushakira iki ntuzacikwe n'ikiganiro runana cy'ubutaha ikinamico runana mwitegurwa n'umuryango urunana development communication ku nkunga ya USAID binyuze muri gahunda ya urura wihaze no ku nkunga ya UNICEF binyuze muri gahunda y'ishema program mukayikurikira kuri Radio Disc kuwa gatatu no kuwa gatanu saa 11 n'igice z'umugoroba ikinamico runana kandi mwayikurikira kuri YouTube kwigeraho no kwandika ijambo urunana official maze ugatanga n'ibitekerezo uramutse kandi ufite ikibazo igitekerezo cyangwa ubuhamya wifuza kutugezaho
wakohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri 0783 18 10 64. Mushobora kandi kunyuza ubutumwa bwanyu kuri page yacu ya Facebook. Kwigeraho no kwandika ijambo urunana. Dusubikiye ikiganiro runana cy'uyu munsi naho ubutaha.